ubusera baburose nye baje baburose baje baburose ari baburose ariko na abaturanye biwabo ntahabwa arange bohanga nibo babwizaniye nibo baduhaye baje kutuzimanira abantu banje bose boko nabatumye bahise bafata umuryango wa Muhayimana Olivier utuye mu mudugudu wa Kagese akagari ka Rusheshe mu murenge wa Masaka ku munsi wejo hashize nibwo wawo mugore bari baje gusura umukobwa wabo dore ko yaramaze iminsi abyaye bakazana ibinyobwa bigiye bitandukanye bamwe bakarya ndetse bakananywa ariko ngo basomye ku bushera bose ngo mu rukerera rwo kuri uyu wa mbere ngo akaba bari babaye indembe bangukira gutabara arizo ziri gukora akazi ko kubajyana kwa muganga abaganiriye na BTN TV ibi nibyo bagarukagaho burero ejo umuvandimwe yari yakoresheje umunsi n'umusore washatse mu mugore iwabo bari baje kumusura nyine ubwo rero twe twagiye nk'abaturanyi turagenda baba tubwiye bati muze nimuze mutufashe mu birori kuntu bimeze nyine ubwo rero baje turabakira tumaje kubakira nabo baduha ibyo bateguye turanywa aho bukere mu gitondo mba ndazamutse nzamutse nsanga umukecuru arimo kuvuga ati reka da ati iby'iwanjye byanyobeye ese ni ibiki noneho hari aho nari ndimo gukora nahise nshyira isuka hasi maze gushyira isuka hasi ndavuga ntireka nzi ngiye kumva ibyo bintu bibaye ibyari byo urumva ko ngiye ntabwo nari mbizi nyine ubwo mpageze nsanga umukecuru n'undi muvandimwe w'umuturanyi bari kuvuga bati yewe batabona n'uko bajyana kwa muganga ese bigenze bite mama ni impanuka zibaye ni ibiki batereka da bati abantu banyweye kwa runaka bose ati bitwa bako banyweye ubushera bose ati bahise bahinduka indembe ati barwaye twagiye tubona se bambere bamanje ngo kuruka baranya nicyo kibazo nabonaga bari bafite barembye imbirasi zahaje imbirasi nimbari zingahe nibare babajyanye babajyanye na nubu baracyari gutunga bajya kubakira twanyweye pe twariye n'ibiryo rwose n'abavobye ubwo ngubwo twatake duherekeza abashyitsi tubageza no ku muhanda tujya kwinegura kasigaye turanywa ikibazo rero cyahindutse nijoro bamaze kunywa ibyo bishara rero ibyo niyo ubushara urwagwa nanjye nasomye n'urwagwa nibwo nashyigikiye umusururu nanjye kugira ngo ndokoke mu bana banjye nta musururu unywa njyewe bari gufatwa njyewe ubu nagiye mu gitondo bamara kumpuruza ngo ni njye kureba abuzukuranye ukuntu bameze sambura cyo kinjye ariko ari guhita aragenda niko ari kunnya niko ari kuruka niko ari kunnya niko ari kuruka n'umuyobozi w'umudugudu ntiyababaze bashyiragamo kugira ngo bagende no kugira ngo agere bashyiragamo cya kintu serumo umwe yagiye we yarangije ariko tugira ngo yarangije kandi abadutuye ni ab'icyankongi bajye gusura umukobwa wabo kandi tumaze kuba tubone twebye cyangwa ngo turahamagara ati nabo barangaye imodoka kuraje nayo iri kurwaje nabo barembye nabo barembye ubusera baburose baje baburose baje baburoje baburoze ariko ni abaturanyi biwabo ntahabwa arange bohanga nibo babwizaniye nibo baduhaye baje kutuzimanira abantu banjye bose boko nabatumye bahise bafata umugabo w'uyu mudamu bari basuye yitwa Muhayimana Olivier agaruka kuri iki kibazo akanavuga ko kandi nawe yari yafashwe ariko ngo yari yatangiye koroherwa nk'uko yabivugaga ukuntu byatangiye nategujwe no gusurwa no kwa data bukwe turabyitegura baraza nyine bahageze nyine turishima turanywa turanarya birarangira barasezera barataha uko byageze mu buzacya ewana buri wese akumva ari kuribwa mu nda ibibazo nyine tu batangira gushaka imiti nyine tubwo ni uburozi ni iki twisanga twese twisanga abari bahari bose uwakoze wese akubwira ati narembye uko byagenze njyewe nyine nabyutse mu gitondo urumva narimeze nabi bitewe n'uko byarangiye umuntu agahita atugurira akantu kakuma nyine tu urumva rero njye nahise meregwa nabi bitewe n'aho ngova bampa ku mata n'ubuki ntangira kubiruka byose nyine birangira gutyo amakuru umunyamakuru wa BTN TV yabwiwe n'umuyobozi w'uyu mudugudu utifuje kujya kuri kamera cyangwa se ngo yemere ko amajwi ye afatwa yadutangaje ko abagera kuri 26 aribo bari bamaze kugezwa ku bitaro gusa ariko aba baturage bavuga ko na bagenzi babo bari baje kubahemba nabo bafashwe ngo bajyanywe kwa muganga bakavuga ko ubushera bwarahumanyirijwe aho bwakomotse
Umunyamakuru wa BTN TV ubwo ashaka kumenya byinshi kuri iki kibazo, umunyamabanga nshingwabikorwa ntabwo twigeze tumusanga ku biro bye, ndetse no ku murongo wa telefone ntabwo yigeze yitaba telefone yacu. Ubwo itangazamakuru ryavaga muri aka gace, imbangukiragutabara zari zikomeje gukora ubutabazi, mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi bari bagikomeje iperereza. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Hari ibyo baba bavuga ngo umuseno basena, ugasanga biratumuka rwose birajya ku nyama, ibyo nabyo biteje ikibazo, biteje ambutiyaje. Bamwe mu bakora umwuga w'ububaji muri santere ya Rwagitima ndetse n'abahacururiza inyama nibo baherutse kumvikana bagaragaza ko kuba usanga zimwe mu nyubako zikorerwamo ububaji ndetse n'inyubako zicuruza inyama bifatanye ari imbogamizi kuri bo. Nabyo usanga nk'abantu bafite za bushere hari nk'ibintu dukora bigatera ivumbi, ugasanga turimo turabangamira bavuga ko tubanduriza nk'inyama. Urumva ibyo nabyo biratubangamira cyane. Ubwo byakabaye byiza badushyize ahantu hacu hameze nk'agakiriro cyangwa se agakiriro. Dufite buca hano, urabona ko duturanye n'ibarizo, turabangamiye kuko bari kubaza ivumbi ritumukira rijya muri buca yacu. Twasabaga ngo batwimura cyangwa nabo bakabimura bakatujyana ahantu hatuje hatari ibarizo. Dufite niyo mbogamizi dufite. Bamwe mu baturage bahahira inyama muri iyi santere nabo babigaragaza nk'ikibazo, bitewe n'uko ngo hari ubwo ushobora kugura inyama ariko ngo ugasanga zirimo ibarizo. Ikibazo rwo ugiye kureba usanga ikibazo gihari, kuko nimba babaza hari n'amabusheri n'inyama ziba zirimo, ugasanga uko babaza cyangwa uko basudira n'abakiriya baje aho ngaho, ugasanga amatwi arameneka, cyangwa ugasanga niba hari ibyo baba bavuga ngo ni umuseno basena, ugasanga biratumuka rwose birajya ku nyama, ibyo nabyo biteje ikibazo, biteje ambutiyaje. Birasaba yuko amabusheri yajya ukwayo n'ubukinjiro bukajya ukwabwa. Hari ukuntu baba barimo guposa, barimo kugira izo mbaho zabo, kandi noneho uko bakora bibajyanye na busheri, ugasanga biteye ikibazo n'umukungu gutumuka, n'ibyo byose bitumuka nabyo ugasanga birajya ku nyama. Ubuyobozi bugaragaza ko ucuruza inyama hari ibyangombwa bitandukanye agomba kuba yujuje, nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'aka karere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu, Sekanyange Jean Leonari. Ubundi gucuruza inyama muri busheri ubisabira icyangombwa, ntago umuntu abyuka mu gitondo ngo afata umuryango w'inzu ye atangiye gucuruzamo inyama, ntago byemewe. Gucuruza inyama hari ibikoresho bisabwa, hari amafrigo, hari ibyangombwa bisabwa kugira ngo umuntu ahabwe icyangombwa cyo gucuruza inyama. Hari kandi na inspection zikorwa zireba niba koko abo bantu bahawe icyangombwa cyo gucuruza inyama bafite ibisabwa cyangwa babikora ku buryo bukurikije amabwiriza n'amategeko. Ubwo rero habaye hari ababikora, ibyo byabaye yenda ari uko abashinzwe kubigenzura batabikora neza, ni ugukaza ubugenzuzi kugira ngo umuntu ucuruza inyama acuruze abyemerewe kandi afite n'ibikoresho byujuje ibisabwa kugira ngo acuruze izo nyama. Naho ku kigendanye no kuba bakorera ububaji muri iyi santere ya Rwagitima bifuza ko bagahawe agakiriro, ibi nabyo yabigarutseho muri aya magambo. Rero mu bijyanye n'imikoreshereze y'igishushanyo y'ubutaka mu karere, igishushanyo mbonera cy'imikoreshereze y'ubutaka mu karere kacu, aho twemeje hagomba kujya agakiriro ni hano Kabarore ndetse no muri santere ya Kiramuruzi. Niyo mpamvu abantu bose bafungura business tubashishikariza ko bakwiye kujya begera ubuyobozi bakagaragaza business bagiye gukora n'aho bagiye kuyikorera, noneho ubuyobozi nabwo bakareba niba koko ijyanye n'aho hantu ndetse bijyanye n'abandi bantu bacururiza aho ngaho, kugira ngo twirinde akajagari gashobora kuba katuma umwe abangamira mugenzi we muri business arimo akora. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Cyabakamyi, haravuga inkuru y'umuturage witwa Kanani Vensa. Mu masaha nimugoroba ahagana saa tatu za ninjoro, ngo yaratashye avuye mu gasantere ko mu gashyushya, maze ngo akigera mu nzira ategwa n'abasore babiri, maze ngo baramwadukira bamutemesha imihoro mu mutwe ndetse no mu maso. Kanani avuga ko abamutemye yaje kubamenya bitewe n'uko ngo yavugije induru, abaturage ngo bakaza kwihutira gutabara, maze ngo bakaza kubona abari bitwaje iz'intwaro gakondo bakoreshaga batema uyu muturage. Nahuye nacyo navuye hano mu gasantere ko mu gashyushya, ubwo nari ngiye guhaha, ngenda mvuye guhaha ndamanuka n'umudamu, tugeze aha ngaha dusanga abantu baduteze bafite imihoro, baratubwira ngo niduhagarare
ubwo tubye ngo duhagarare umudamu abanza kugira ubwoba ubwo turahagarara ko nta n'umuntu twari tubangamiye nta n'umuntu twari tubyiye nabi ubwo turahagarara ndabanza ndeba bari bo n'umudamu arahagarara abati umudamu ati muraduhagarika nkandi cyo muduhagarikira ni igicyari deni tubarimo ubwo mbona umwe afite umuhoro undi afite amavide n'ibyuma ubwo batangira kunkubita imihoro mu mutwe ubwo nirukanka mvuze induru abaturage barantabara babonye abaturage bahageze birukanka bazamuka bagiye wapo uyu muturage avuga ko ngatazi icyo bamuzizaga kugeza aho ngo bafashe imihoro bakamutema kuri ubu akaba ari kwishinganisha mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi ndetse agasaba ko ngo n'abamukorera urugomo bakurikiranwa n'ubutabera maze bagafatwa nabamenye bose kandi n'abaturage nabo bababonye iyi nababonye kuko hari hakibona nta kintu dupfa twari dusanzwe turi abaturanyi nta kintu twapfaga njyewe ni ugusaba umutekano nkasaba no kuba aba bantu nta kintu dupfa ahubwo njyewe bakaba banabasobanurira impamvu bantega nta kintu dupfa ntamba ntavuganye nabo nabi njyewe icyo nabatuma ku bugenzacyaha na meya ni ukuba banshakira umutekano kuko ahantu ntuye nta muntu mbangamira mu buzima bwanjye bamwe mu baturage batabaye uyu muturage ngo mu gihe yari ari gukorerwa urugomo baganira na BTN TV bavuga ko ngo iyo badatabara hakiri kare bari gusanga uyu muturage ahasize ubuzima bitewe n'uko ngo abari bamuteze bari bari kumutema cyane ku buryo bukabije ariko ngo bakihagera aba basore ngo baje kwirukanka nyuma ariko ngo baza kubamenya undi njyewe narende kujya narindi kujya sha nyine njya kumva induru ziri kuvuga ariko nkumva n'abantu bari kumukubita ibiti nyine sha nyine ubwo ngo nanjye ndazamuka nyine n'abara n'isitimu bambonye nyine baba bamuvuyeho barirukasi bazamukana twabirukankanye ariko ntitwabashyikiriye ahako bahataye n'imyenda bari bambaye kandi tuzi ko ari iyabo yego narinjyayo nyine njya kumva uroma bavugije induru itabyuka njye nabyutse nsanga bari bagezemo hano bazamuka birukanka noneho Manuel uyu nguyu niwe uhageze mbere yasanze bamuriho nyine Manuel barabafasha bafashe nawe bari bagiye kumutuma barazamutse agezemo hano nanyo ndamukurikira nyine nari nambaye n'ubusa nazamutse nambaye ubusa ko nabyutse niko nagiye kuko bari bamugambishije mwana hepfo n'amavide bari bafite aba baturage bakomeza bavuga ko muri uyu murenge wa Cyabakamyi ngatari ubwa mbere hagaragara urugomo nkuru rw'abaturage bitwaza intwaro gakondo maze bakazitemesha abaturage nyamara ibi byose ngo bituruka ku kibazo cy'ubusinzi bukabije bukunze kugaragara muri uyu murenge kubera ko ngo hakunze kwibasirwa inzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge ibituma ngo abaturage babyukira mu tubari bakageza amasaha nimugoroba ibituma ngo muri aka gace hahora urugomo ruhoraho muhora gacagagura umuntu akamutema Ndi nagashaka kwibora nyine na makosa ariko no hari urugomo pe ntabwo gihe mu nzoga ntabwo ibyo mbiza ariko ariko nyine inzoga ziba zihe babanywe ino si umuntu yatemwe undi atanyweye ari gihari cyane tutitaye no kurwa rugomo yenda ngo tuvuge ngo ni urugomo rusanzwe ni urugomo ngiye mbona rudasanzwe icyo tubashije kubatuma nuko rwose hari urugomo rukabije kuba babashije gutega umuntu bakamutema mu ikosa rikabije Umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefone yaje kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Cyabakamyi Jeanne Burezi atubwira ko ngo iki kibazo baje kukimenya ariko ngo kuri ubu urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwatangiye kugikurikirana mu maguru mashya twamenye bwana umunyamakuru kandi urakoze ndagushimiye amakuru twayamenye hanyuma tuyamenye twayamenye avuye ku mpande ebyiri Kanani avuga ko abahungu ba James bamutangira bakamukubita ariko nabo bahungu bakavuga yuko Kanani yabatangira akabakubita gutanga amakuru ku gihe tukabasa no kwegera ubuyobozi aho kugira ngo umuntu abe yashaka kwihimura ahubwo akegera ubuyobozi bukamufasha bukamurenganura Uyu Kanani Vincent akoreye urugomo maze bakaza kumutema ngo wari hashize iminsi mike afunguye muri gereza bitewe n'uko ngo nawe mu gihe cyashize yafashe umuhoro maze ngo akawutemesha umuturage wo muri aka gace birakekwa ko ngo abamutemye bari bari mu rwego rwo kwihorera bitewe n'uko ngo batazi impamvu yafunguwe kandi ngo yarakoze icyaha ndengakamere cyo gutema umuturage muri aka gace arifuza ko uru rugomo rukunze kugaragara muri uyu murenge hashakishwe igisubizo nyacyo maze ngo rugacika muri aka gace iyi ni BTN TV
Nje ndi Mahoro Samsoni. Aha ndi mu karere ka Nyanza ndi mu murenge wa Cyabakamye ndi mu gasantire kazwi nko mu Gashyushya ndi mu ntara y'Amajyepfo.